Yes, reka twongere tubasuze tubifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha nk'uko bisanzwe nshuti bakunze Jeune Official. Turono kandi kubaha ikaze muri amakuru yo muri iki gitondo cyo ku munsi wo kuwa kane, turi tariki 18 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane. Nk'uko bisanzwe rero tubahaye ikaze abatwumva muri ku mugabane wa Afurika, abatwumva muri ku mugabane w'Uburayi, ndetse namwe mutwumva muri ku mugabane wa Amerika, abatwumva muri ku mugabane wa Aziya, mwese reka tubifurize kugubwa neza, nako kandi tubaha ikaze muri amakuru yo kuri uyu munsi. Hanyuma rero turi masaha mu gitondo, birumvikana tugarutse mu makuru agezweho, ariko n'ubundi nk'ibisanzwe akaba ari amakuru y'ibikomeje kubera hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu ntambara ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya Leta ya Kongo FARDC. Munyemerere mbabwire ko ni mugoroba hari amakuru twabagejejeho, ariko ntitwarangiza bitewe n'uko hari ikibazo kiri tekinike cyari kirimo kiragenda kigaragara. Ariko muri aya masaha mwokagira Imana mwe munyemerere ducumbukura aho twaraye dusubikiye, hanyuma kandi tubagezeho n'andi makuru agiye atandukanye hirya no hino hano muri East Africa, cyangwa se hirya no hino hano ku isi. Sina makosa waramutse neza amakuru yawe? Makuru ni meza fighter. Urakomeye. Meze neza cyane. Abonye Imana ikingu? Nabonye rwose Imana ikingu. Bimeze bite rero sasa? Ibintu rwose ni neza cyane. Ibintu ni hatari. Ngo bimeze bite, n'icyo wategura abakunzi bacu? Abakunzi bacu turasimbukira Masisi rwose, muheto yabaye muheto. Tugiye kubabwira ibyayizindukiyemo imirwano iremereye cyane, kabaye ibintu byahinduye isura. Ese ubu ngubu bigeze he? Bimeze bite? Turaza kubibabwira. Turasimbukira ahantu bita Sidi Kivu rwose. Umwami w'abaki ni umwami w'abarozi. Ubu ngubu yamaze kuva ku isi y'abazima nyuma y'uko ibyo yasezeraniye Wazarendo apfuye atabonye yuko babigezeho cyangwa bibananiye. Ese yishwe n'iki? Ibi turaza kubigeraho. Ni muri Sidi Kivu? Hey. Umurozi yari yarabasezeranije ibintu none apfuye batarabigeraho. Ntabyo baragera. Alala, nta kundi. Pole wana ngaho. Turasimbukira rero no mu bindi bice, turasimbukira muri Goma turebe uko bwakeye. Turasimbukira Minova rwose bari kureba nayo ngo bari kujya barebana bakavuga ati se muratwiteguye ko tugiye kuza. Ubwo ndavuga M23 iri kubaza Wazarendo ndetse n'abarundi bari mwa biriya bice. Turasimbukira za Rubaya, dore ko za Rubaya yari iminsi rwose tutagerayo. Turareba uko byifashe mwa biriya bice, abaturage baho ese bari kuvuga iki nyuma y'uko M23 ikomeje kugenda ibacungira umutekano neza cyane. Turasimbukira no mu bindi bice bigiye bitandukanye, turebe ibiri kubera muri iki gihugu cya Congo fighter. Hanyuma rero ibyo tugiye kugarukaho cyangwa se tugiye gutangirira kuri ya nkuru n'ubundi twasubitse sina makosa, ni inkuru yavugaga ko mu by'ukuri ari muri za Butembo hagezeyo ndetse ngo yewe n'abakoresha imyambi ya kijyambere. Ngira ngo uwo muheto mu bantu twabanye mu kiganiro cya nimugoroba nawe uberetse n'umuheto wa kijyambere. Ubu rero iyi nkuru nkaba nayibagezaga none nababwira uburyo kibategwemo kuzajya bataka uburyo bagomba kuzajya bataka M23 bakavuga bati ubundi dusanzwe itwataka ndetse ikanadukoraho utuntu tw'uto operation bikarangira dupfuyemo turi benshi cyangwa se tukanirukanka tugatsindwa. Ubu rero bakango bateguye uburyo kibagiye kwatakamo M23 ari nayo mpamvu bazanye abo b'imiheto. Uburyo bagiye kwatakamo M23 rwose sina makosa, ngira ngo nari nawugarutse ari kwenda ndanabugarukaho. Nuko ngo bashaka kuzajya batakana bo ngo bakagenda ngo bakayisanga mu birindiro byabo aho kugira ngo ihore ibasanga. Ngo noneho ngo nabo ngo bamwe ngo abasina ipango bakazajya basigara mu mayira, urumva? Bamwe bakazajya basigara mu mayira bagenda basigara bihishe, dore ko babashakiye na bya bintu nyine bifasha abasina ipa kwihisha biba bibasanisha naho bari. Rero ngo bazajya basigara bihisha aho hantu, none igihe FARDC iganjijwe ndetse n'iyi koalisiyo bari kumwe igihe baganjijwe, noneho M23 irimo irabirukankaho ngo izajye igenda igwa muri iyo mitego ya basina ipa. Ariko none iyo miheto yo ngo ikazajya ikoreshwa muri cya gihe bazajya baba batatse ibirindiro bya M23 mu buryo budasanzwe bwa operation. Iyo miheto kuko ngo ntabwo iturika, ntabwo ivuga ngo izajya ibafasha kugira ute, izajya ibafasha kugera kwinjira muri defense ya M23 uburinzi bwabo baburangije, nta nduru nta kigaragaye. Rero nuko ngo uko bafite gahunda n'izo strategy bafite, iyi metro ikaba yarageze muri Butembo ku munsi w'ejo, rero bakaba ndetse rwose bahageze
ariko ibintu ntago bimeze neza hano muri Butembo kuko abazalendo ngo batangiye no kurasa sina makosa kuri FARDC bakaprito barimo bararasa ku bagande bavuga bati ni M23 murabizi ko abagande baherutse kugaragara n'amamodoka yabo binjira hano muri Butembo ubwo ndavuga abagande babandi ba muri ya operation na FARDC twongo ni shoja baherutse kurashukuzamo hariya rero none bari kubarasa bakavuga ngo nabo ni M23 ni nyuma yuko Roni itanze raporo yuko ngo mu bantu bafata bafasha M23 ngo n'u Buganda bushobora kuba buri mu bantu bagenda babifasha abasirikare b'abagandero bakaba bazomejwe cyangwa se bamerewe nabi sina makosa usibye ko ntabwo ari ubwa mbere abasirikare b'abarumba bagande barasiwe hariya urabyibuka n'ubushize ubwo bari hano muri gahunda ya EAC mu kugarura amahoro mu butumwa bwa EAC nabwo bigeze kuraswa bakazajya baraswa bavuga ko ngo mu byukuri ngo bari no gufasha M23 sinzi abagande mu byukuri impamvu batajya bareba ko Kongo itajya ibabanira dore ko baherutse no kuvuga ko ngo igomba Uganda ngo igomba kuzabaha ubusobanuro bw'ibi bw'iyi raporo y'izi mpuguke za Roni zavuze ko ngo nabo ngo bafasha M23. Ibi babivuze bavuga ko ngo hari abasirikare ngo uwitwa Sultan Makenga ndetse na Colonel Inanga ngo bahora ikampara bahora ikampara kenshi gashoboka rero urumva ko ibintu ntabwo byoroshye so rero abagande bakabaherutse kurasirwa hano mu gukuri muri za Butembo muri ibyo biciyo hejuru iyo ngiyo ariko abarashwe ni babandi bari muri operation Shuja hagara bari muri M23 bafatanijemo na FARDC ubwo bose barajyaniranye abazalendo bahanga bisize insenda dore ko bamaze no kubarasaga babasize imiti ngo babasize imiti ariko imiti rwose nge mbona ari nk'iyo y'ubwiyahuzi kuko none se ubundi nimba leta yemera aba basirikare yuko ari operation barimo kandi bayifatanyije ni gute bazalendo bajya kubarasa kandi ari abantu binjiye mu gihugu mu buryo bwemewe n'amategeko none se ko ari inkuru imbwira ko ngo hari uwo basuzumiyeho nimugoroba ngo bakamurasa bikanga banyeretse n'ikindi kigabo cy'ikije yasina amakosa kinini kiryamye mu muriro ntagushe banyeretse ikintu cy'ikigabo rwose bagiteretse mu muriro bacanire kidashe aka video ndaje nkaba iyi nkuru zanye imanza bayisobanurira abakunzi bacu neza sinema njyewe banyeretse ikigabo bagiteretse mu bishirira rwose kiri kwaka ariko ntigishe ariko cyari cyambaye ibikoti byinshi ko njye namubonyeho nanjye natekereje ko icyo kigabo rata bashobora kuba ibyo bikoti bimennyemo amazi oya ntabwo ariyo mpamvu kikaba kitari gusa oya abantu bagira amagini hari n'umuntu hari aho kuri peti yari yarigize umukozi w'imana urumva mu bijyanye mu by'abapadiri yari umugaturika noneho baragenda bajya ku kiliziya cy'inyakariba padiri yari ari gusoma misa mu gitondo yari afite nk'abayoboke uwo muvandimwe yari afite abayoboke nk'5000 umuroze ngo yatangaga amazi abantu bagakira ariko shaho ntarebe uburyo ari kuyatanga uburyo ari gukuramo abakecuru imyenda ngo ari kuboza ntabwo ati ibintu ntabwo bisabiwe urumva none hagera Nyakariba ni ku paruwase nkuru muvandimwe aramubwira ati nimba rwose bigaragara yuko uri umukozi w'imana ngo iyi ntanga wabacara imbabura rwose iratukura bamuterekaho ntiyashya mpita mvuga ati ni umupfumu ese watu nguyu rwose n'umurozi kabuhariwe uyu nguyu rero nawe ashobora kuba ari umurozi abarozi babaho cyane harafayita nawe kubigiye babaho bamuterekaga mu nkekwe inkekwe rwose ubona umuriro gutura ngo reka ariko arajyambaye ibintu by'ibikoti muvandimwe bamwitaga Theogene uve kuri aba ngaba b'intangaha mu Rwanda iwacu birirwa babesha ngo ni abahanuzi akagenda agashaka abantu nk'intangaha nanga muri Rubavu cyangwa za Musanze akorera nk'ikigali akabamanukana bamwe akabashakira ibyatsi akabifusya bakamusanga nko mu rusengero rwe rw'ikigali akabesha abantu ngari gukora ibitangaza ba bantu yamanuye iyo ngiyo za Musanze cyangwa se iyo ngiyo za Rubavu akaba yabashaka ibintu by'ibyatsi bimeze nk'amarozi akavuga ngo dore mufatanye uburozi ati runaka ufite uburozi bwawe buzane
akabesha n'uwo mukobwa akabesha ngo ngo nturutse ahangaha kandi ari ukubesha babivuganye yamuhaye amafaranga kugira ngo aze kumufatana ibirozi akajya gushaka ikirema nk'iyo ngiye akakizana kigasengera aho ngaho akagikoraho ibitangaza ukaza wiyemaje mbese ukaza wiyemaje yaraza kamara gusabiye ukabura simbutse ati ndamukijije twara abavumbuye muri kongo roho murimo muragenda mutwangi mutuma abantu mu byukuri sina makosa bafata ibintu by'Imana uko bitari bakabigira ngo ni ibintu byo kubesha babigize business byo kubesha kubera abantu baje barabizambaguza Imana Imana mukorera rwose izabahemba ubugari wose na makosa pe kuko sinzi fayita rero ngabaruzi nabo babaho wenda ntabwo ndi buze guca intege abantu abantu zibukuri babaho usibye ko nyine abenshi barabibavangavangiye so uyu mugabo rwose na makosa namubonye rwose mutano ntabwo yashaka ntabwo yashaka ntabwo yashaka burango nengo niyo miti ngasize abaza rendo ngo ntegereje ko hari bari buze gusuzumiraho wenda bakamurasa isasu bakareba ko ritari bufate isasu ni ibindi faye isasu arega ni nk'inkuba raza reka gushwanya guzuka umeze kose bambye ngo rwose ngo rishobora iyi miti ngo bashobora kuriga kuri gukabukira ngo uzi ikintu musuma rufata ku kintu bitasumako urumva ngo rika kugeraho rwose rikaba rikuguyeho rigafatira ukabona ntacyo baye tubitegereze turabireba none nawe uri gutanga ubuhamya ati uyu mugabo namwumva nawe bibonye aka video pe nuko ntari kwibuka umuntu wakanyoherereje ariko ako ka video nakabonye ikigabo cy'ibikoti byinshi n'urugofero rutagira ikibaraza rwajya n'urwubuto birashoboka nabyo birashoboka birabijyanye n'amarozi nge ndi kubabwira ubuhamya nge niboneyeho gutya n'amaso yanjye ni ibintu byabaye hari nyakari bo bitateho general ya irushinga benshi baramuzi ibintu harabikoze hafi mu igihe kigera mu myaka 2 niba atari 3 bamushyize mu mbabura rwose umupadiri waruri hari nyakari amushyira mu utano ry'imbabura rwose ntiyashye ntiyagira icyaba nuko arafite izindi mbaraga nyine zikuzimu zo yakoreshaga yakoranaga nazo ntago twabihinyura ariko iyo bigeze ku rugamba ibintu bitamaji hari aho bishirira iyo bigeze ku rugamba hari cyo bitamaji ibintu bijyanye n'ubupfumu n'ubukonikoni n'ubuki birarangira baragucanganyikisha menya hari bagukubita ziraza amashini kandi menya zitaka bya bintu bikurimo bikagera igihe nabyo bikirukanka bikakuvamo ibintu byo bitandukanye mw'abantu mwe mutandukanye ibijyanye n'urugamba n'ibi birozi nge navuga yuko rwose abazarendo bari kugenda bari kurasaga urumva nge navuga ko bari kubashuka kuko ku rugamba rwose bitandukanye na reality iba iri ahantu hasanzwe bari kubakora amateste babanyuza mu miriro babakubita imyambi ngo bari kubara ntukugereho bakabakubita itunu bakabakubita utunu uziko bashobora kugutema ukabona umupanga ntago winjiye aho ngaho hariya yibamaze gukubita bira biti umuntu azana umupanga akawukunyuzaho ukabona ameze nk'urugutema mijeneti ngo buri muzarendo ngo byagiye yagiye atwara amadolari 10 kugira ngo bamurasage reka tuze kureba ese urugamba kuko rugiye guhindura isura bigiye gukomera mu byiswe babyita kucanja urugamba rugiye gucanja bamaze kubarasaga bamaze kubacanja ubwo rero bigiye gukurikiraho ngende kwabwira ngo ibi ubu bufindo bari gukorera wazarendo butandukanye na reality yo ku kibuga hanyuma se aba ministeri bazanwe bo gukoresha imyambi bo imiheto ya kijyambere nibo barajya bayikabukira ya kizungu biragenda bite nibo barajya bayikabukira ye barajya murasiraho mashini gano ngo aryama no mwamba hwari ha ubwo rero tujye turabisobanura duhere igihe intambara atangiriye imyaka 3 irashize sikwe zaraje zirananirwa drone ziraza zirananirwa ibifaru byaraje birananirwa umwambi nose wabyeye yuko bagiye guhiga ifumberi bababyeye yuko bagiye guhiga ifumberi cyangwa bagiye guhangana n'intare mbere ko tujya mu busesenguzi byinshi reka tubanze dutange update kuri imirwano yaramutse kuko hari ukuntu umuntu rwose wabonye nka babandi rwose ba Petit Jean Marie babifite utuntu tw'utumega ducyara ukuntu rwose ngo abone ikiganiro kinini kikamutera ubwoba ikirungurira banza ukubita update vuba vuba wenda yumve kuri update narangiza rwose
twikomerezanyije n'abandi abanije ari no mukazi wenda abanije ari no mukazi wenda katamwemera ko yadukurikirana wenda iyo saha yose akafite nk'iminota 20 cyangwa 30 ya muri motor fighters muri moto byaramutse byakaze ni nyuma yuko babwiye yuko abasirikare bari harazakirumbu bose bazanwa hano muri muheto nyuma yuko ngo muheto byari byakaze ariko no ku ruhande rwa FDC ndetse na Wazalendo bazamweza nk'urukoroza FDR zazindi zifite urwanwa rugeze aha ngaha ngo ari umuntu ufite urwanwa nibura ngo rushobora kuba rufite nka santimetero 30 n'ubu ibi bintu ngo abake FDR ngo abaje oya ngo hari aba FDR basigaye baturuka no hanze ngo hari aba FDR basigaye baturuka no hanze ngo bakaza muri FDR hariya ngo abo nibwo uri kubona ibyanwa bari kuba biri gukaba kaba biri gukondora bigeze hari uwo babonye warashye hariya munsi y'amashuri uvuye mu soko ngafite urwanwa nibura ngo rushobora kuba rufite nka santimetero 30 urwanwa ngo ararusoko yarongera ararusokoza arongera arusokoza ku buryo kingo abaga barufata ukarukuru ukagira ngo ni ihene ifite ikiziriko uri kugenda uri gukurura ngo nabo banye rwose hari habaye icyo bita isibaniro habaye isibaniro kuko ngo icyakoraga ni amabombe na za mbunda ziremereye gusa zazindi z'imisahada imbunda ntoya yari iri gukora ari mashinigani na za RPG izindi ngo zari z'imizinga barekuraga imizinga ni imirwano ngo yahere hafi masaa 10 z'iki gitondo saa 10 z'iki gitondo rwose rwari rwambikanye M23 ngo yamanutse yisize insenda ubu tuvugana bidasubirwa nuko abayoboye urugamba ku ruhande rwa Wazalendo bagera muri babiri aya masaha ndacyashakisha amazina yawe mu kanya ndayazanya wazaniye drone yanjye iri hariya za mwumbirambye ngo amakuru bafite ku byombi ari kugenda ari gucicikana ngo nuko mu bayoboye urugamba abakomandazi babiri basize ubuzima bamaze kuraswa muri iki gitondo ibintu byahinduye isura hakurya mugeze ahantu bita mu mudugudu murahaze hakurya muhongozi aho muzi muhongozi ihure na rushoga kwari masi ibintu byahinduye isura hano ngo ibintu byafashe indi ntera M23 ngiri kurasa hakurya tagrabu karushoka gahunda burana ahantu gukuramo ikitwa amasisi yose masisi kozone barayishaka iyi masisi barayikeneye M23 yamaze kugayidinga muri iyo misozi yose harimo kibugu urumva yamaze ngo gutereka mu imbunda iremereye cyane ishobora kurasa nibura nko mu birometero bigera nko muri 20 birometero 20 bigera ngo sikure iriya misozi yo hejuru mu manyanga iki cya kivuna mweto cy'icyorezo si kiragarutse bahu keze kandi covid 19 none ko mbona witwa Biden cyamwatatse ngo ku munsi w'ejo kubaye musanzemo abaye covid burana n'ibindi birwara ababirwariye Biden danga ejo baye musanzemo n'ibindi birwara ababirwariye bakaza bavangavanga perezida wa Amerika ubwo baratangiye ejo yapimye rwose ubwo baragarutse baratangiye ni babizana fighter rero nyikubwira iyi muheto rwose ikaba yabereyemo icyo bita isibaniro ariko na n'ubu ngubu barega baracyarwana na n'isaha amasasu ni amasasu niyo mpamvu ndi kubabwira ngo kugira ngo bahereze imibare ifatika ubu ngubu biragoye kuko n'intambara iracyakomeje nshobora kuza ndi kubabwira ngo umugezi noneho bamaze kwambuka bari hakurya za gatyazo yewe na za busihe bashobora kuba bakandagiye niba umugezi kuwambuka byanze bitewe n'uko ngo babatega ambushe ari ahantu ari habi ubu noneho umperuka uri kutubwira yuko ngo hari special forces zavuye hano mu gicwa zimanukana hano za Nyamitabo mpaka zigeze iyo ngiyo ubu noneho bimeze bite special forces nizo zatatse ubu ngubu special forces ntabwo zinjira mu kazi ba basirikare bavuye ikirumbu nibo bakirwana nibo bagikukuza nibo bari kurasanga ariko ikintu fighter ari gukora bari kurasa bya bindi bita kurasa reka twadusasa kamwe ngo bari kurasa ku buryo ki ngo ni ukumenjagira nta n'isegonda ari gutambuka muri make bari kumenjagira usibye ko iyi mirwano iri kubera muno imaze gukomerekeramo abaturage bagera mu munani rwose bamaze gukomereka rwose bari kwirukanka bagahura n'amasasu bigatuma bakomereka icyo bita bari perite abagabo rero sina makosa ubwo ndavuga aba ba Wazalendo sina makosa bakomeje kugenda binangira kandi bamaze kubibona ko uruhande bariho mu by'ukuri rurasana nta mbaraga rufite
ahubwo nkibaza nti ese aba bazarendo ko babibona neza ko uruhande rwa leta mu byukuri rudashoboye kandi bakababona ko E23 nayo yamaze kwiyemeza ko nono nta guhagarara igomba gufata ibintu ikabishyira ku rundi rwego kandi mu bice irimo bikaba yarakomeje kugenda ibigaragaza kubera icyo bazarendo badafata imyanzuro nk'iy'abagenzi babo ubwo ndavuga nka babandi bitwa bagifaru n'abandi bose bamaze kujoininga M23 kuki badafata ibyemezo bafate imyanzuro ya kigabo sine makosa nabo ngo bagire gutya bave hariya muri rwa rugamba cyangwa se bave hara kuri uruhande rwa guverinema bagakomeza kurwana nk'ubu ngubu reba babambukije za rushoka imirwano bayisigiye igisirikare cya FARDC na FDLR bakigira muri M23 baziruka nk'abazageza ryari fayitage navuga yuko ikintu gituma abazarendo benshi batava muri muri wazarendo cyangwa muri FARDC si ukuvuga ngo nuko batazi ukuri ukuri barakuzi ariko nk'uwo bita wenda ni urugero njye gutanga urugero kuri umwe wenda nk'uyu bita ntwari uri kurwana ahangaha za muheto kumubyara ngo ajya muri M23 kwiba ntago azongera kwiba inka z'abaturage ikintu kimwe nagerayo azangendera kuri gahunda bamubyira ati umurongo tugenderaho ntabwo twiba ntabwo tubangamira abaturage bya bindi byawe byo gufata inkoko ukayitekera ukayotsa nk'iyo mu gasozi ntibiriho byo guhura n'umuturage afashe hene ayigiye mu mage guhiguka imwaka ukajya kuyotsa oya ikindi aba bagabo bashobora kuba n'ubundi mugani n'ikibazo kinda nacyo kirimo kuko hari ukuntu ngagira cyangwa bakamwokereza nk'inkoko ako kanya nk'aho bakayotsa kandi muri M23 barya kagabuye barya ibyo batekewe umuvuga ngo ntabwo wemere kujya kuba kuwaca ku ruhande ukajya kotsa nk'ibyo bintu ku mpande keretse wenda ugiye nko muri resitora waturonse niho wenda bishoboka ariko kuvuga ngo urafata inkoko uyotse ku gasozi uri umusirikare bagumve bo mwayokeje byabavuna abarazarendo bo rero bahura n'inka n'itungo ry'umuturage bakagarika nk'iyo nkaho ngaho bagahita botsa ako kanya ibyo rero mugani muri M23 ntabwo bibona ibintu nabyo dushaka twabishyira mu bigutuma bavuga bati ntabwo turi bujyemo ni bituma bamwe bakomeza kwinangira aba bakuru aba batese nimba wenda ngenda nkashorera nka 20 z'umuturage ntihagire anketi haba bikarangira ntagire ubimbaza njya muri 23 ko ni nkoko y'umuntu kugira ngo nyijyane bisaba ngo mbe nyiguze muha amafaranga nawe ayimpereze ko ibijyanye n'ubwambuzi ko ntabibayo ese akagira ute ibi bintu bigatuma batajoininga M23 ariko si ukuba batazi ukuri si ukuba batazi ibyo M23 irwanira ahubwo ni ubu bubandi butuma badahura na M23 kugira ngo babe bayinjiramo ibintu bigira ute bize kujya ku murongo njye mbona ari cyo kintu nyamukuru gituma izi wazarendo zitajya muri M23 none se wenda umuntu yakwibaza ati ese aba bazarendo niba ari uburyo bahisemo kubaho amaherezo yabo azaba yahe ko tubona mu by'ukuri M23 nk'abo muri za masisi ko mbona M23 iri kubirukankana ku buryo iyi masisi yose igiye kuyibakuramo bazagaruka bambaye imyenda ya gisivile ari abasivile binjire mu baturage bazakomereza iyo ngo baguye ngo muri za warikare bizagenda bite ubwo nacyo ni ikibazo iherezo ryabo se ntabwo uri kuryumva nose ntawe ndi kukugira abo barashe niryo herezo ryabo nyine bose ariko ntabwo bariko babarasa utazaraswa zabikirema n'utazabikirema zacanganya ikiru urumva ubwo rero ahubwo icyo navuga abantu babirenganiramo ni aba batoya kuko nk'aba batoya barababwira ati turi kurwanya u Rwanda rushaka kutwaka igihugu cyacu urumva noneho bakarwana batazi n'icyo bari kurwanira ese buriya nyamara babakuru ese buriya nk'iyo bavuze ngo bari kurwanya ngo u Rwanda rushaka kubaka igihugu mu kandi kanya bakaza bari kuvuga ngo Uganda nayo irimo hara mu ntambara Uganda bavuga iyo babwo baba bayishinje baba bari kuvuga ngo iri kurwana kubera iki kugira ngo ijye kwiba amabuye y'agaciro yabo bambariye bambwira ngo ugiye Uganda bataye ubutinde ubwo rafayita icyo nkubwiye aba batoya ni wabirenganiramo kuko barabeshwa ariko abantu babazi inyungu z'ibi bintu n'aba bakuru babo buriya ngo bita akagiri ngahantu bita imiyanja afite inka zigera mu 180 aba bahungu ni ukwirwa bazirinze urumva ni ukwirwa bazirinze nyamara iyi ntambara itari yahaba kagiri yari umuntu uciriritse usanzwe uri aho ngaho wahura nawe ukaba wamukabukira n'inshi itanu nko mu nsina z'amatwi ukikomereza shuwa kagiri yari umuntu w'umutampera wajyaga gusenga akajya hehe mu butumwa bwa hehe na hehe ariko ubu ni ibandi rikomeye
ubari mu bantu batunze ibintu byo hariya rwose afite inka afite ihena afite intama ubuntu kwikoza munsi y'urugo akabazanya inkone inkone ubundi akagarika agatamira icyo cyatse kuva rero ibi bintu ntago bishobora kuzabahira rwose ni ibintu birimo imivumo nababyo bita Sadamu ubita Sadamu nimba mu muzi wa hariya rwose muramuzi arazampanamo uyu Sadamu uyu Sadamu yari ikihebe yari yarazogereje abaturage yahuraga nawe ukavuga ati ryanjye karabaye birarangiye umuntu washahuye se Sadamu yashahuye se yaramugize inkone y'umwami yaramushahuye ise ibaza umuntu akora icyo kintu ku mubyeyi wamubyaye wiharamutse avuye nawe uri umuturage yagukorera ibiki yagukorera ibintu bidasanzwe icyo cyatse kuvuga ni iki rero cyatse kuvuga yuko M23 hariya igiye kurwana intambara shikaramu kuko aba bantu ni inkozi z'ibibi n'abambuzi bafata abagore ku ngufu Saddamu se byaje kurangira bite yarapfuye yaguye Kinshasa ari ndumurashe yapfiriye muri makara baramufunze aramufunzaga muri makara ngo birangira umuntu ugihari wiwawe no bita Pendo ubumenya ari nka major muri FRDC ariko na bose bazamukiye mu kibandi ikitwa Pareko urumva bivuze iki rero bivuze ko M23 naracyafite urugamba rukomeye kuko aba bantu ni abantu b'ibisambo n'abantu bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'umuntu ushobora kuba wifitiye umukobwa wawe akamutwara rwose akakubwira ati ndamujyanye tugire n'icyo uvuga waba ufite umugore wawe akamujyana n'abantu ni inkozi z'ibibi ubwo rero ubukozi bw'ibibi fayita ntabwo bakwemera kujya muri FRDC muri M23 pleto bazi yuko bagiye gushyirwa ku murongo bazi yuko batazakora ibyo bishakiye ariko muri ahangaha rero za muheto urumva ko M23 rwose ikomeje kubatikiza ikomeje kubakubita rwose ibangura yirukanka ubwo mu masaha araza niho ndabazanira iyo operation ukuntu imeze kuko imirwano yo iracyakomeje ubu tuvugana rero amakuru arimo arangeraho nuko sina makosa sinzi ubwo niba twanajya muri uyu mujyi wa Goma ngo nuko ngo izindi ndege ngo ubu tuvugana rwose zapakuruye imizigo ariko noneho kuri inshuro ibyinshi ngo bakaba bari kubikora mu masaha ya nijoro ntabwo sina makosa bagikora ibintu byabo ku manywa cyangwa se ngo babe bapakurura kwaba gutunda mayiti ziba zaguye ku rugamba z'imiryango nka Sadeke z'imitwe nka za Sadeke ndetse we ngo n'ibindi bitandukanye cyangwa se n'izingabo z'abarundi byose ngo basigaye babijyana mu masaha nijoro donc ku manywa mu masaha mu gitondo activity hano kuri iki kibuga cy'indege igoma ubona ari ibintu bisanzwe ubona ari ibintu rwose bisanzwe bidashamaje ariko amuvoma kawo basirikare baba barinza aho ngaho icyo kibuga cy'indege bazenguruka ariko masaya nijoro abari ibindi ubitambitse banaguhitana ubitambitse banaguhitana aba batunda ibitwaro none rwose ukabona bimwe ngo barakabyerekeza iyo ngiyo kuri tere ibindi bakabishyira ma stoke niyo mpamvu uri kumva barimo baragenda barasa ese si n'amakosa ko duheruka ngo Amerika yafatiye ibihano iki gihugu cya Congo mu bijyanye no kugura intwaro ngo bite nuko ngo izo ngo babahaye ngo bazihaye abaturage ngo bazikoresha bicana izi ntwaro barimo baragura barimo barazana zirimo ziraturuka he mu byukuri ese haba hari ikindi gihugu ubwo cyahise gitsindira isoko ryo guhita kibaha imbunda cyangwa hari zaba ziri guturuka muri South Africa dore ko South Africa burya nayo ifite uruganda rukora imbunda izi mbunda barimo barazana ndetse best doc iyi amura ibikoresho bari kuzana birimo biraturukaye icyo cyanze kuba fighter kuri ibijyanye n'ibikoresho nuko nyine navuga kugeza amagingo Amerika nta gikorwa irakora kiremereye kuvuge tuvuge ngo Amerika ikoze igikorwa kiremereye ku rwego rufatika ibi byo kuvuga ngo tubafatiye ibihano ese nimba bafatiye ibihano se imbunda zigakomeza kugurwa ibyo bihano bivuze iki cyatse kuvuga iki cyatse kuba yuko ibyo bihano byarafashwe ariko ntacyo kugeza amagingo turabona byatanze ntacyo birahindura ku bijyanye n'ibiri kubera mu buseruko bwa Congo nge navuga yuko ikintu cyakagombye kuba cyiza nibura Amerika yakora n'uguhuza uyu mutwe wa M23 ndetse na FRDC na leta Kinshasa bakicara bagasasa inzobe rwose bakicara bagatuza bakaganira bakareba ibijya mbere kurusha uko bavuga ngo ntabwo tubemere kugura imbunda ndetse nimba mutabemere kuzigura nimwe mufite isoko rizigura mwenyine n'ahandi bafite isoko rizigura bivuze iki
bivuze yuko niba batashobora kuzigura muri Amerika bashobora kuba bazigura handi ahubwo ngo icyo mbona Amerika yakagombye gukora kiremereye nuko babye ati mwese yaba ari M23 yaba ari leta Kinshasa nimwicare mukore ibijyanye n'ibiganiro nabyo kugura intwaro rwose n'iziri mu gihugu ntabwo ari nkiye yari Amerika iki cyaracyishye niba koko ishobora gushyiraho agahenge pe bakakubahiriza niyumve ko rwose iki cyashyira intwaro cyo bakubahirije hese nese ubwo nyine ariko nibura bapfa kubyo ahubwo barayisuzuguye ahubwo tujye twumva harimo guhakana ahubwo barayisuzuguye umva impamvu twavuga ko mu byukuri bibaho babyumva ntabwo tujye twumva bahakanye usibye kumva wenda barwanye mu buryo butunguranye ariko ntabwo tujye twumva bahakanye ko imirwano batari bubiri nose agahenge bakubahirije none saru wari wumva bavuze ngo ntako turajyamo agahenge ntabwo babivuga kuko bazi ko bishize mu muriro urumva arega tujye tuvugisha ukuri ya Afrika nta pawe ifite nubwo tuvuga ngo Afurika ngo ifite ubwigenge ariko ni gute se niba Afurika ishobora kuba ifite ubwigenge ni gute ishobora gutekerezwa n'ibihugu bya Amerika cyangwa si Burayi urumva Amerika iricaye ati muri Congo turategetse ngo ibi bikorwe bigakorwa yemwe si na Congo gusa no mu bindi bihugu tuzi ibyo muri Afurika urumva icyo nshatse kuvuga ngiki tujye tuvugisha ukuri ibi ngibi bari mu nagakino ariko ubuntuza Amerika nagakino nyine ariko niba nagakino umva yuko nibura ntabwo wari wabonirete iretere ya ku ruhande rwa leta ya Congo cyangwa ku ruhande rwa M23 bavuga ko ibyo byagahenge babyanze barabyemera nubwo wenda babica ayo mabwiriza ariko ntabwo wabanze bavuze ko batabyemera none se rero niba Amerika ishobora kuvuga ngo fighter kancatse kukubagiza iki kintu uramutse umbyiye ngo sina makosa ukora iki kintu sibyo akubwira ngo ndagikora singikore undi wakazaho byatikora iki kintu akubwira ngo sindi bugikore akagikora uwakubahiriza nubuye arega buriya akazi oya mbwira hari umunyarwanda naciye umugani ngo niba kazira ndanze imirimo y'ubwami zirandanze sinzi uko umugani bawuca ariko nyine ushobora kuvuga ngo ndanze ukabizira kuruta uko mu byukuri wabyemera basi ntubikore ariko wagize ute cyangwa se ukabinengeka ariko utabikoze agahenge karatanzwe ntitwigeze twumva M23 bavuga ngo ako gahenge ntitukemera ntitwigeze twumva ngo Evode zivuga ngo ako gahenge ntitugashaka ariko reality yo ku kibuga ukuri ko ku kibuga nta gahenge kabaye ariko ntabwo barwana nk'uko n'ubundi none se nk'ubu ngubu agahenge kazarangira ejo nibwo batangiye gutegura imirwano iri ku rundi rwego rwo hejuru oya byumve ikirumbu yafashwe aka gahenge karimo urumva ubu buce bwose bugera muri 20 bwafashwe muri Masisi aka gahenge kari karimo nigo utumbyira ngo agahenge ngo kubayirijwe ibice bigera muri 20 bigafatwa urumva ni gutumbyira ngo agahenge kubahirijwe urumva ibikoresho biri gusukwa hirya no hino kugira ngo imbaraga ziyongere ni gutumbyira ngo agahenge kari gukorwa abarundi bagera muri 20 na hariya muri Minova baragubanyijwe hanyuma agahenge haheze ya birashoboka ko ntabwo wabyumva neza ariko nje icyo nshatse kuvuga Amerika direke kwiyicira isoko ngiri guhagarika kugurisha imbunda nibaho imbunda nyine bibonera amafaranga cyangwa se nibitazibahaye ize ihicare ikemura ibibazo none se nk'ubu ngubu ko bari bavuze ngo akagahenge ngo karatuma ngo abavuye mu byabo hariya ngo bari abadeplasa bari hano mu nkambi hano za Goma ngo basubira mu byabo hari uwigeze ashingura ikirenge gifata nk'ubyiza ukuri mu byiza ukuri M23 na FARDC nubwo buno baramuka bicaye ntibarase bose ku mpande zabo zombi bakicara ntabwo izi mpunzi ziri hano muri Goma zishobora gutaha kubera iki kubera bazi yuko muri M23 badashobora kujyayo ngo bazi yuko isaha n'isaha M23 ngo ishobora kubirandurwa ngo ndetse bakongera gahura n'ibibazo izi mpunzi niko bagenda bazibwira ati se nimusubirayo ejo ko tugiye kuyirukaho M23 ko muzi ko ari inyeshyamba nituzirukaho tuzazirukaho muri hehe urumva niko bababwira nyamara nabo ku ruhande rwabo ukaba wabyumva ukabatetse koko M23 nibayibirindagura tuzajya he ahubwo reka twicare dutegereze turesa kindi zaba ibyari iki ikindi nyamara bakirengagiza yuko M23 aho kugira ngo yirukweho ahubwo iri gufata ibice bigiye bitandukanye byinshi cyane
urumva ikintu none ubwo nigera no mu mujyi wa Goma bizagenda none ikindi wumve fayita iyi nkambi izimpunzi za badeplasa zirimo ibice bibiri bamwe bagenda bavuga ati FM23 ishobora kuzirukwa basishobora kuzayirukaho none bazayirukaho turi hehe abandi nabo bakavuga ati rekada ntabwo bazayirukaho ahubwo ikomeje gufata ibindi bice ni babandi wumva bakeneye gutaha ariko FRDC igakomya kubazitira igakomya kubazigaziga bigatuma batigendera bivuze iki aka gahenge nubwo batanga gahenge ku mwaka bitewe na propaganda FRDC yinjije mu baturage bitewe nuko bashyizeho noneho n'amabariyeri yuko nta muturage ushobora kujya ahantu enemy cyangwa se ahantu umwanzi yicaye ari iki kintu kikaba cyaratumye aba baturage bari muri Goma barafashwe nk'imbohe barafashwe bugwate barabwonge nafata FRDC nk'abakriminele ubumva criminel sinzi ngo mu kinyarwanda twavuga ngo iki n'abashimusi twavuga yuko bashimusa abaturage kuko banze kubarekura banze kureka ngo basubire mu buzima bwabo busanzwe mu giturage bakaba bakomeje kubagira ute bakaba bakomeje kubafata bugwate nyamara nta n'icyo bari kubafasha mu bijyanye n'imibereho kwa twamaze yuko kumva yuko imiryango ihashel ntabwo ikizana muri Goma kubahereza icyo bita imfashanyo murumva hano muri burengo bwa mezi agiye kuba tatu nta kintu babona bivuze iki nuko ashere no yavuze ngo ese turaje gufasha abanyagihugu bari mu gihugu kandi aho bari aho baturutse hari umutekano urumva kandi wenda ni nurugero nose nk'ubu wajya mu gihugu kiburayi urumva ngo rugusaba ubuhungiro ngo uvuye mu Rwanda bakubaza icyuhunze urumva bakubaza icyuhunze kubera iki kuko azi ko hari umutekano amahoro arahari na hano nicyo rero iyi ngiri gukorega batese nimba muri masisi hari umutekano M23 muri rucuro ibintu bari kutubyira ngo bari gucuruza bari guhinga ibintu bimeze neza mwasubiye yo ko bose ari abanyagihugu ko nta kidasanzwe kirimo nimba ariyo M23 ni abanyagihugu nimba ariyo FRDC ni abanyagihugu mwasubirayo mukajya guhinga ko ibintu bizageraho bikagira ute bikaba neza ariko FRDC igakomeza gufata abaturage bugwate kuko bazi yuko biramutse bibaye yuko izi mpunzi zisubira mu bice zaturutsemo yaba ari imbaraga ziremere M23 yakiriye ndetse akaba ari no kuneshwa cyangwa gutsindwa bigaragara ku ruhande rwa FRDC muri rusange. Yes, ubwo rero rwose urumva ko ibintu ntabwo byoroshye rwose naka na gato. Ubwo turagaruka tubirebaho mu masaha y'umugoroba tureba uko cyangwa se mu masaha sasa tureba uko byagenze aho hari kubera imirwano ariko mu byukuri ubona ko ibintu ntago byoroshye hari uwitwa ngo ni Ingabire Victoire wari yarasezeranije rwose babagabo baba hanze mu buhungiro birwa basebya u Rwanda kuko burya impunzi idafite ikindi kibazo nzi neza mu Rwanda ko yahungutse ikaza burana hafi igifilipi nabo baba bifite ibibazo byabo birimo n'ibingi byo kwirirwa basebya ubutegetsi n'iki byose ngo yari yarasezeranije ngo abo bantu rero bari aho ngaho hanze yuko rwose ngo azagira atya ngo ubutegetsi ngo arabizi neza ngo sinzi niba ngo yarazafatanya nande ngo bakabuhindura muri uyu mwaka muri 2024 ubu rero rezilita rwose zavuye mu matora nyuma yuko bigaragaye ko nubundi His Excellency Paul Kagame intore zirusha intambwe mu by'ukuri akomeje kugenda abahiga ubu ngubu aba bantu ngo bo hirya no hino ngo babuzayo bacira nayo bamira sinamakosa magambo ashize ivuga na wa mugabo rekanze wenda gato cyane akakajwe nk'abumvishe uweze kandi kanze arunda atari wa mugabo witwa Hombese ato hasi kigarasha umve Quel offre peut lever, oui ou non, il y aura le changement. Ah, c'est une forte déclaration, ça, Madame Victoire. Un changement au Rwanda. Il y aura le changement au Rwanda. Quel offre peut lever, oui ou non, il y aura le changement. Ah, c'est une forte déclaration, ça, Madame Victoire. Un changement au Rwanda en 2024. Le président lui-même, Paul Kagame, l'avait brandi et avait posé la question par une voie militaire, par une voie démocratique, par une voie électorale. Par quelle voie vous voyez ce changement l'année prochaine?
Je vais vous dire les choses. Il y a certaines stratégies politiques qu'on ne déclare pas dans les médias, mais je sais et je suis convaincue et je promets le changement en 2024 au Rwanda. Uyu mudamu rosina makosa ngo yarafite ngo buryo ngazabikoramo ngo yari yarabugize ubwiru bw'uburyo ngo azakora kugira ngo ahindure ubutegetsi ngazahindura urwanda azahindura nyine ubutegetsi bw'urwanda ngo FPL yabishaka itabishaka uyu mugabo uyu mudamu rero sina makosa makuru mfite buriya izi ntambara umvaga giseke dahoraga ari kurwana ivumbi ryatumutse buriya ho kagira imana we nk'ukagira imana mwe nuko ngo uyu mudamu ubura ngo yari yize ko giseke ngazamufasha bakoze kampeni ishoboka byose bakubise hasi hejuru ba mbese bakoze ibishoboka bagiye banagerageza no kohereza abatasi mu gihugu cy'u Rwanda baje bameze nk'abaturage bagashakisha aho bahera ngo banaturitse n'ibisasu hano mu mujyi wa hano hari mu mujyi wa Kigali imijyi yose biranze ngira ngo twagiye tubageza mu operation aba FDL bagiye bambuka bakaza mu Rwanda bagafatwa batararenga umutaru bagerageje ibishoboka byose hano muri Rubavu murabizi hari abagiye bafatanwa intwaro bakazambukana bagafatwa abandi bakabarasa ngo yari afite ngo uburyo ngazabikoramo ariko nuko ari yiringiye witwa nde witwa Gisekete ubu tuvugana rero sina makosa uyu mudamu ndetse nabo bantu babambaribe mu byukuri ngo umuhetosho umwambi bitari bujyane urumva bose baraho ngaho baravuga bati se none umwoka byaramwe ko tubona ibintu bihinduye isura ubu ibyo twari turimo bimeze bite ubwo rero rwose nkaba ndimo ndabona ibintu byahindutse nkuko mbona yari yabasezeranije sina makosa nkuko yari yabibasezeranije ariko se ubundi kariyo yayo na kandidatire ntabwo yari yujuje ubuziranenge ubundi ibyo bintu ko yari azi ko na kandidatire itujuje ubuziranenge ibyo bintu yumvaga ko azabihiga akabikorera ariko sinamako birashoboka ko ushobora guhirika ubutegetsi mu gihugu runaka icyo gihugu uri mu birometero n'ibirometero mu by'ukuri utanacyegera utanakirimo swati ntuzi ngo igihugu kibayeho gite ntuzi ngo igihugu uyu munsi bwakeye kiyobowe gite weho uragiye uri yo ngo mu bihugu bya Amerika wibereye iyo uri turamye rwose uraryamye umeze neza nta kibazo ugategereza ngo ugiye guhirika ikintu wabiciye mu ziye nzira abantu babemerera bakabaha umwanya mukababeshabesha bashingira kuki kugira ngo wende ibi yabivugaga atari yamamaza wende ari kugira igihe ibi yakaba yabivuga wenda twumva ari no muri Sabyinyoda cyangwa tukumva wenda ari nk'ahantu muri Musabyinyo se yahingukayo n'urugero nanjye n'urugero ndimo ndatanga nyine fayi burya babandi babivugaga barabo nibura bari no muri Nyungwe basankara burya bana bivugaga bibereye muri Nyungwe ukumva ko ari n'ukuntu banagera gutya bagatangira n'imodoka nibura bakica n'izo modoka biza kubahira se ntago byabahire ariko nibura irimwe iruta zero burya rimwe ruta zero bo bavugaga baraho hafi none ndari yo ngiye ibere yo kiyo ibwo tamasimbe buriya rero kaze mubyira fight ngo ngaje ngo ngafite ukuntu azabigenza buriya reka ze mubyira buriya aya magambo tuvuga rimwe nemwe niyazajya dukora buriya nk'iyo yicarira akiyumvirira ntacyo yarabaye abayoboke bagomba gukomeza kumwumva n'abayoboke be ntago bakagombye kumwumvira ubusa hari abamwumviye ubusa buriya bashobora no kuvuga ati burya nimba uratwaye twiringiye nta kimurimo ni gute ushobora kuvuga ngo ugiye guhindura ibintu byakunda bitakunda urabihindura se ufite izihe mbaraga zo kubihindura tubwira uburyo uzabikora mu byihore mfite uburyo buriya nk'ibu M23 iramutse ikubwiye ngo dufite ibintu tugiye gukora kugira ngo tuzahindure duhindure Kinshasa kugira ngo duhindure Congo RDC urumva hari fakte bashobora kuguhereza ukabyumva urumva ukavuga ati bakakubye ati twafashe Bunagana urabyemera ati ndabyemera twafashe Kanyabayonga urabyemera Kivu y'Amajyaruguru nibura 90% turayifite ukumva ni fakte igize ute ifatika nibura none undi wibereka ntarange ngo hari ibintu ngo uzakora ngo ubuyobozi bwabyemera butabyemera ubivuga nkandi ubundi ubivuga se wishingikirije iki ni ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane ni byabindi bita kubyibushya ururimi ubwo rero abakongomani nabo nabonye rwose bavuze bati ewana ti
ati ibintu byo byadufashe amezi n'amezi amatora bibinya amezi minsi ne ati niki byose atari ko mwimbo babikoze mu masaha 12 yonyine nauze bo nara bari kurira mu mihanda kurira mu mihanda ewa n'abaturage ba Kongo abati kirumbo we kirumbo ati rwose wapi wapi bari gusabira igihugu cyawe yabwo turasimukira noneho muri Sud Kivu umwami w'abarozi rwose yamaze kwitaba imana harije umwami ari yitaba imana nango aratanga yatanze uyu ni umwami se umwami utanga ni umwami w'igihugu se kwari umwami w'abarozi ni umwami w'igihugu ari umwami w'abarozi wafatwaga nk'umwami w'abarozi muri territoire ya Fizi Mwenga na Walungu yapfuye ahagana isaha z'igicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 17 z'ukwezi kwa karindwi 2024 nibwo umwami Roje yarangije urugendo rwe rwo kuba hano ku isi rurangiriza i Kamituga urugendo rwe rurangirije aho bita Kamituga urumva rwose urugendo rwe rwamaze gushyirwaho akadomo nkuko iyi nkuru tuyikesha amasoko yacu atandukanye icyakora icyicaro gikuru cya mwami Roje cyari giherereye Kamituga muri territoire ya Mwenga amasoko yacu avuga ko igihe cy'isaha 8 z'amanywa nibwo uyu mwami w'abarozi n'abapfumu yasezeye isi yabazima umwuka urahera urarangiza urarangira hano bavuze ngo urarangiza mwami Roje yari asanzwe akuriye icyo bita kibirigiti rumva kibirigiti bivuze ubupfumu n'uburozi akaba ari we warebaga abarozi n'abapfumu bo muri territoire ya Fizi Mwenga Uvira Walunga ndetse kandi ngo yarakuriye nabo mu ntara ya Maniema mu ntara ya Maniema urumva yarakure nabo mu ntara ya Maniema mwami Roje avuga mwami Roje avuka mu bwoko bw'abalenga muri Kamituga mu ntara ya Kivu ya Majyepfo ubuhamya bwahawe ubwanditsi bwa ubwo ni ikinyamakuru cyabishyizeho buvuga ko urupfu rwa mwami Roje rwaciye intege wa Zarendo ndetse ngo bikura n'umutima bakura n'umutima ni mu gihe bizeraga imiti yabahaga yo kurwanya umutwe wa M23 umva iki kintu kimweho abo mu bwoko bw'ababagundugu n'ababembe ngo bacunaguje umurambo we ngo kuko yari yarabasezeranije ko Wazarendo bazatsinda M23 ariko kuyitsinda bikaba byaranze hagati aho M23 ikaba yarakomeje kuja imbere ari nako yirukana Wazarendo ingabo z'u Burundi FRDC na FDRR n'abafatanya bikorwa babo bose ngo abo mu bwoko bw'abahindu n'ababembe ngo bashinyagurira uyu murambo kuko ngo bari baravuze yuko umwami ngo yabasezeranije yuko ngo Wazarendo bazatsinda M23 ngo nyamara M23 igakomeza kugenda ifata ibice muri make bawushinyaguraga kubera ko yari yarababeshe hey. Nawe ntabwo yari ariho yari ari hatariho arangije arababeshe uyu mwami se bitaroje uyu mwami bitaroje ngo niwe wahaga Wazarendo imiti iyo kugira ngo barwanye M23 ngo kandi yarabijeje yuko M23 itazatsinda iyi Wazarendo ndetse na FRDC muri rusange hanyuma se ngo yishwe n'iki ni uburwayi ni ugusaza ni urupfu nyine urupfu nyine rw'iki eh ni urw'akarago ni urw'urwayi eh ubwo na karago bazavuga ko ati abapfumu kumva nyine ko bafite imiti yo kudapfa uyu kuki yapfuye uyu we byabaye bite
tukiri hano rero muri Sud Kivu fayita tutarava ndabona n'amasari kutwirukankana nuko ngabaturage bara muri Sud Kivu bamaze kuvuga ngo nihagira umuturage bayobya nihagira umuturage babesha M23 nuko nyuma yuko ibikigiye ikomeje kugenda ifata nuko ngo ari no kuyifuza aho bita hariya zabukavu kugira ngo barebe nuko nabo ngo bagira umutekano w'abandi bafite ndavuga mu bice M23 giyoboye gose ngo mu bice M23 okay ni nyuma yuko ngo uyu muvandimwe yavuze ngo nge nshaka kubabwira icyo bita reality cyangwa se ukuri mu bijyanye n'ibintu biri kubera muri Congo ngo ni mucake mu nyange rwose nijwe ndarifita ngagiye kuri baha ati ni mushake mu nyange ariko ibyo ndi kubabwira ni ukuri atanu M23 AFC imeze neza bitandukanye naho FRDC iryamye iyumvira umugabo rwose kurara kubivuga agenda avuga ati rwose twebwe leta yacu arapfapfanye ati abaturage ba Kongo bose bameze nk'imirambo ati twebwe turabo gusabirwa ati rwose twebwe aho turi ntabwo ari heza jambo group na salimu habari za leo mnaendelea aje ni karoti notable ni gang mwenye alipenda na kusalimia watu mgrupa general. Nitaka nisaidie kitu. Mi nasalimia kwanza wa autorite wa mambri ya grupa. Nilikuwa napenda nisaidie watu kama tuache makonfizio. Tuache konfizio na madiskisio wenye kuna pitika na magrupa. Mi nitaka nisaidie watu kama Keno Kanyabayonga isha kamatiwa na haiwezi kuwa libere na haiwezi rudia. Hii kitu ni kuwa na yongea, watu bai koprandre. Unaya vitu mingine vya mko mnafaa madiskisio inyayewezekani, unasikia watu wanaleta maidea kini maoni, hatuwezi kupinga idea mtu. Me peple njio natumaka mwenye anakamata fasi anaishue. Me peple liambrase wale watu wa afse. Iliambrase generali mheshimiwa Makenga, iliambrase excellence mheshimiwa Kone Nanga, iliambrase excellence mheshimiwa Berthe Bisimwa il a embrassé général major Willy Ngoma ni watu ambao walisema keno karibu tunachoka na theater ya gouvernement gouvernement ko faible leo tuliangalia hapa walisema Kofi alitoa toka exemplaire anasema mimi na regrette kuona gouvernement ya république soda iko inaenda kufro iko inaenda kuvita na arume kumoto anaenda kuvita na arume kale ka probleme kiko verite na viko vina sirkile watu wanaviona president anayua bien ken va FARDC banaenda kuvita na moto barapanda moto barata vekile kwa beba habana ta arume kwa saidia peple inayua ile ke guverneme sa kufa meme chef de l'etat lozaka profetize akasima ke mboke siye kufa mboke siye kufa ye njo anakusha profesie avant. Me mtu anawaambia ke peisha kufa, mimi siwezi weza tena kuirenuvele. Mimi mgana mpatia confiance, kumpatia deuxième mandat. Mtanisikize, ile ni erreur yenye peuple ilifanya. Me watu wanaanza kujua vérité. Watu wanaanza kudécouvrir que non gouvernement hakuna, gouvernement isha kufa. Hakuna mtu anaweza embrasser AFC akumbuke tena FARDC. Haiwezekani. Mimi nitaka niwasaidie wa ndugu yangu, haiko fanatisme, hii ni vérité na ni réalité. Kila kwenye FC iko peple iko na amani. Watu wanatembea na Android, watu wanatembea na matelefoni yabo, watu wanatembea na moto yabo, mtu anatembea na mfuko. Kuna matamugusa. Mtu yuko magazia yake kuna matamupie. Ile kwanza ni image ya kuonesha peple ke aba watu wakidibere bakamata gouvernement, bakamata pays, watu watakuwa libre. Na vitu vingine ma polemique. Oh Kanyabayonga ilienda fulani alishindwa kutoka, excellence Kone Nanga alishindwa kutoka, Willy Ngoma alirate kufa. Ile ni bongo, ni ma contre campaign, ni vitu ya kuendelea kuintoxicate watu wa kwa DC. Watu wako wanaenjoy Kanyabayonga la militaire ya FC iko na walipokea vizuri na wana vivre vizuri. Muache confusion hii, mimi nabambia ni kweli, muache confusion. Na watu ya quest, watu ya batu ya Bukavu, batu ya nani ya Kalemi, muombe Mungu tuangalie namna gani FC naweza kutujiretrouver musome yetu, parce que souffrance yetu tuko nayo inakuwa plus souffrance yenyewe ilikuwa na ukivu. Peuple iko na kufa 0 km na gouvernement,
pleko na kuwa pie. Tuonge kitu kimwana tukirudie ndani. Leo gari kutoka Bukavu kwenda Uvira haiwezi tembea 18. Hata pie. Eske ni Rwanda iko na pie. Barabara iko pale bilalo bishabo moka biote. Tuko na bade pite. Bako napokea ma 22 000 dollars. Tuko na maministri napokea ma 100 000 dollars. Eske Rwanda tuma abatengenezi barabara. Insécurité totale, totale. Est-ce que nous avons dit que nous avons fait une insécurité dans le pays et tout? Tout est faible. Hatuna gouvernement. Tout est habitué à tout le monde qui a été acheté. Kila mbuzi qui est kanyaga. Na kila ndeye qui est récupéré. Tuache distraction. Je ne vois pas de sentir que nos gouvernements. Il m'aide. Tout est obligé de se mettre. Tout libérer le peuple. Si, si, wenyewe. Tout libérer le public. Si, si, wenyewe. Chef de l'État, moi, tu n'as pas confiance, il va bien, Mboka, si elle coupe. Nous avons la capacité de renouveler Mboka. Il y a une semaine, mais tu n'as pas un bafou, tu n'as pas un deuxième mandat. Tu as panique. FC, ni maneno, va n'y pas cala. À la Kini, va qu'on s'y terre. Ni ville, pour le Kanyava, Kobangana, Kanyava Yonga, Kiwanja, Nimbali, Louichako, Nimbali. Mais tu qui vas pas ta niveau à Ovira, tu qui vas pas ta niveau à Bukavu, tu vas te témoigner que tu n'as pas sur le terrain. Toi tu es bongo à mes réseaux sociaux. Ni carotte. C'est namok. Alors abab qui est pe. Ibintu numvishe mo ni byinshi cyane ariko nuko numvishe ko ngo no kumutekano mu cyutari muri kuri hariya atese ko mbona ibintu byose babigereka ku Rwanda n'umutekano mu cy'abantu barara bapfa n'iki byose ni Rwanda. Eh niyo mpamvu abagezagera kora ravuga atese no kutubaka imihanda mu biterwa n'u Rwanda. Yee byose ubona ko noneho abaturage bamwe namwe barimo haragenda basobanukirwa bamenya ukuri. Itandukaniro garagaje fighter aravuze ati Kanyabayonga yarafashwe abaturage bari kuryama bagasinzira bunagana abaturage bari gusinzira ariko ngo muri goma hantu FRDC za Bukavu za Karemi aho cyagiye havuga aravuga ati nta mutekano hari ati birwa batubeshya ngo M23 n'abaninyeshamba n'abantu bakora ibi ngibi n'ibiki n'ibiki ati ariko ni gute umuntu mwita inyeshamba umwita umwanzi ugenda na telefone yawe ya smartphone ugenda na amafaranga yawe ugendana ibintu bya uri gufungura iduka rya ugacuruza ati uwo muntu ni mubi ati ikintu tumaze kumenya ngo nuko Alliance Fleuve Congo ari cyo cyama gishobora kuba kigiye guhereza abaturage ba Congo ubwigenge bwabo bagiye kubabohora ngo ndetse bikaba byanatuma nibura bari abari za Kareminaza Bukavu bareka kumva amagambo leta igenda iri kubeshya ahubwo bakazibonera M23 mbona nkubone noneho bakabona ko bya bindi bayivugaho atari ko kuri kandi mwaravuze ati rero njyewe rwose ibintu mbona leta iri gukora ati ngo twakoze ubugoryi uzi ijambo avuze ngo twakoze ubugoryi ndi manda bamuhe manda ya kabiri twarahaye igisegeti manda ya kabiri ubu ngubu ngo tumeze nk'imishwi y'inkoko idafite inkoko nyina wo kuzibundikira ihagaca isakashakira kaza kuzitorago urumva ngo Kongo aharageze ati twabaye ibicucu kuba uyu mugabo twaramuhaye indi manda yo kuba tuyoboye nyuma yuko abandi ngo bari kugenda bahembwa ibihumbi by'amadolari abandi bari kugenda bari gupfa ati ibintu rwose biratubabaje agenda yerekana itandukaniro rya AFC ndetse na leta ya Kinshasa avuga ati rwose twakagombye kwifuza ko za Bukavu ndetse na za Karimi M23 igera kuko turi kumva ko aho yageze ibintu bimeze neza cyane umwanya ni muto w'ubundirijwe twakagombye kuri basobanurira turarigaruka n'iryo turi buhereho kuko hari abantu babatageza ahangaha tugeze abantu babatageza ikiganiro ahangaha tugeze turariheraho mu kiganiro tugarutse n'utazi wenda igiswa iri tukaba twari musobanura byose tukaviva imuzi n'imuzingo mfite n'amajwi menshi ahangaha y'ibyo yagiye avuga ati ibi rwose leta ya Kinshasa iri kugenda ikora n'ubujiji bakagombye kureka M23 bakayihereza ibyo yifuza amahoro akaramba fight ya ubwo rero nuko ibintu bihagaze urumva ko abaturage batangiye gusobanuka bari kumenya ko ibintu byose ari ukubeshwa nyuma yuko rwose nabo ubwabo birirwa bavuga ngo bari kuzana amahoro ubwo ndavuga ku ruhande rwa FARDC ahubwo akaba ari bo bangiza umutekano w'abaturage abaturage batangiye kubimenya ubwo iyi message cyangwa se ubutumwa umugani
aba yavuze ati arerite arerite ubwo nyine na arerite ubwo bwamaze kukwirakwira mu mirongo nkoranyambaga kuri rezo sosiyo kandi ni umuntu mukuru uyu muntu utanze irijwi uryara gutangamo rwose arakubwira ati muri kanyabayongo bararyamye barasinzira bari kuryama bagasinzira ati ataho FRDC viriyemo araho bagiye kuzajya bagera mu byukuri basanga ibintu byarakemutse bitewe nuko abo bazajya baza ahantu M23 yageze bari barigize ikina ibinani barigize ibida intakoreka yahagera ibintu ikabiringanyiza ishyira ku murongo ntekereza ko nka muri kanyabayonga niho hantu wundi hakabereye urugero izindi utundi duce tukareba tutesikanya bayonga ko amahoro yabonetse ibintu bimeze neza ntabwo twimvishaga ko ari abandandi bakwicara bagatuza bakayimura urumva ubundi buri wese yari bazaga tese bakoraga ibyo bashatse M23 nigerayo kuko abandiza bashyira ku murongo bitewe n'ibintu bakora buri wese agakora ibyo yiyumvisha ariko tumaze kubona yuko burya nta kidashoboka fayita sinamako iminota yatujyanye reka dusoreze ahangaha dushimire cyane abantu babanye natwe tubabwire ko andi makuru ari mu masaha ari imbere mwakoze cyane like na share ni ingenzi wakoze cyane sinamako wakoze cyane fighter